kora cyane ibindi byose bizivugira ube mubi ube mwiza we donke icyo tuzi nuko nukora cyane bizageraho bigacamo kimwe mu bushakashatsi twakoze twarangije kubona abantu benshi nuko umuntu wenyine dukunda ari umubyeyi watubyaye ni mama men sometimes tujya twibaza ngo ubuzima bwacu bumeze bute gusabira nakwiye koko tu kubera yuko njye njya nsubiza amaso inyuma nkareba nk'ubuzima nanyuzemo avuga ati se mana mfite ku blaming ande se mfite ku blaming mama wambyaye se mfite ku blaming imana se mfite ku blaming papa abavandimwe ndetse n'inshuti asanga nta muntu mfite ku blaming that's me ninjye ufite ku blaming kubera yuko always igihe nkiri ku isi mfite amaboko mfite amaguru mfite ubwenge ndetse n'ibindi imana yampaye mfite gukora cyane kugira ngo ngere kure erega reka mbabwire inshuti zanjye sometimes tujya tugira ikintu kibi cyo kwibaza ku bantu ugasanga ukoza amakosa ugiye kuya blaming mugenzi wawe ntago ari ibintu byiza cyane kubera yuko se nkubwira ikintu cyanyacyo gihari iteka iyo ukoze ikosa ukamenya kurisabira imbabazi uburemere bwose ryaba rifite bimwe mu bintu tutaramenya nuko ukuri kuratsinda kurusha ikinyoma uzavuga ikinyoma pe ukivuga umuntu acyumve eni yishima avuga ati uyu muntu ambwije ukuri uyu muntu akoze ibintu bya danje gusa uzaba uri gushimisha umuntu wowe utari kwishimisha kubera ko always ikinyoma gihora kibabaza nyiri kukivuga igakuvuga ukuri kubera ukuri naje gusanga aricyo kintu cyonyine gituma umutima wacu usigarukiye ese reka nkubaza akabazo gato ubundi uvuze ukuri ukuri impamvu ubona kutakunze kuryoha mu matwi y'abantu ukuri ntago ari ikintu umuntu ahita yakira visit target bisaba kugira ngo umuntu agende yitekerezeho ariko iyo amaze kwitekereza akabona bya bintu wamubwiye iteka arakugarukira akavuga ati ibyo wambwiye bya true niyo mpamvu mbabwira ngo vuga ukuri and then mu mutima wawe hake ndetse n'uwubwiye azarakara by'iminota mike ariko ntago azabimarana akanya mu buzima duteye nabi dutuye mu isi umuntu ashobora kugukorera ikintu koze nyine nawe hari icyo wakoze dutuye mu isi umuntu ashobora kugira icyo yakumarira kubera ko hari icyo wamumariye twavuye muri yasi umuntu yumva yuko yavutse akaba umwana akajya primary akajya secondary akavuga ngo ngiye nkeneye kuzaba minisitiri nkeneye kuzaba perezida turi mu isi aho ushobora gusanga ubwiza ufite ari bwo bugiye kuguha akazi turi mu isi aho ushobora gusanga ikibuno ufite ari cyo kiguhesheje akazi can you imagine that's people it's a stupid for true kubera yuko imagine hari abakobwa benshi hari abahungu benshi bize amashuri menshi bameze neza man ariko ibaze ko uyu munsi ari gucuruza agakarito kubera yuko just hari abakobwa uyu mukobwa ateye neza afite isura nziza afite kwakira akazi kubera yuko ibyo byo urabifite pe ariko wa wundi uri nothing empty nta kazi afite kubera yuko ari kuzira icyo imana yamuremanye ari kuzira yuko imana yamuremye gutyo kubera ryarari ryuzuye mu bantu bari gushaka gufata iby'amaso yabo yishimiye ntago muri gushaka gufata mani mukurikije icyo umuntu yakoreye ese utekereza gute kuba umuntu yavuka akajya mu wa mbere akajya mu wa kabiri akajya mu wa gatatu akagera secondaire akagera seziye makarangiza kora cyane ibindi byose bizivugira ube mubi ube mwiza we donke icyo tuzi nuko nukora cyane bizageraho bigacamo kimwe mu bushakashatsi twakoze twarangije kubona abantu benshi nuko umuntu wenyine dukunda ari umubyeyi watubyaye ni mama abandi bose bantu tubana mu buzima bwa buri munsi umugabo wawe cyangwa se umugore wawe ni umuntu muba mubana mu nzu kugira ngo mufatikanye ubuzima bubashe kuborohera ariko diya reka nkubwize ukuri umunsi uzaba wapfuye uwo mugore wawe ntago bizamara icyumweru atarakwibagirwa nyuma y'icyumweru azakubwira ati iyi meta irambangamenye mwimunyiteretse ku ruhande ngo niko abantu duteye se wabihinduraho iki nothing kubera yuko never mind ntago tuzi neza icyo aricyo